Gukina comedy byaje bite muri wowe? Byatangiye bite? Urugendo rwawe rwo gukina comedy byagenze bite mu ntangiriro? Ya, urugendo rwo gukina comedy ni urugendo rwari rutoroshye kabisa. Gute? Ya, urabona tujya gutangira, twatangira nyine dufatisha agafone, nabwo ahanini twagatije tu. Mwatiye telefone? Nta telefone mwari mufite? Mbanje kubasuhuza, iyi ni Kamuzinzi TV, jye mwumva ni Mr KC cyangwa se Mr Kamuzinzi Chris. Uyu munsi wa none turi muri gahunda yo gushaka impano nshya mu rubyiruko. Tubafite umutumirwa wacu, tangira twegera. Ah, amazina yanjye ni Ruga Comedy. Ruga Comedy. Ruga Comedy, abantu bashobora kwibaza se Ruga Comedy bishatse kuvuga iki? Ah, Ruga ni izina ryanjye, comedy nyine ni ibikorwa ngora tu. Okay, Ruga Comedy, ukina comedy ukazishyira kuki? Kuri mafurashi cyangwa kuri telefone? Ya, nkora comedy nkazeditingisha nyine, nka uploadinga kuri YouTube nyine tu. Okay, nawe uri umwe mu bastar bakoresha imbuga nkoranyambaga za YouTube, TikTok, Instagram. na IG. Okay, good. Reka turebe kuri YouTube, turebe ese Ruga ibikorwa bye kuri YouTube bimeze bite. Ah, ikigaragara ufite video nyinshi kuri YouTube. Ruga, ese gukina comedy ntabwo ari ikintu kigoranye cyane ra? Kuba kigoranye, ho kiragoranye byataye. Turabona niba ngo kiragoranye, kigoranye mu bintu byinshi cyane, mu mikinire, kugira uzatumizeho umukinyaze, urumva mwene wo kigoranye kwishyura kameramani weditinze video, usugira video igirara kuri YouTube, ni ibintu mbese biba bigoranye byataye. Ese Ruga, abantu benshi badukurikiye bashobora kwibaza bakavuga ati se Ruga Comedy cyangwa Ruga, ese gukina comedy byaje bite muri wowe? Byatangiye bite? Urugendo rwawe rwo gukina comedy byagenze bite mu ntangiriro? Ya, urugendo rwo gukina comedy ni urugendo rwari rutoroshye kabisa. Gute? Ya, urabona tujya gutangira, twatangira nyine dufatisha agafone, nabwo ahanini twagatije tu. Mwatiye telefone? Nta telefone mwari mufite? Hari umutipe w'inshuti yanjye yari ufite agafone ka Oppo. Oppo? Niho wajyaga udutira. Akabafatira? Wapi, umutipe wajyaga udufatira na n'isaha ni nawe nyine tu mushimira ko nyine umuntu arashimira Imana ko nyine tu aba yavuye urwego rumwe akajya ku rundi. Tipe bita Babu Jihad. Babu Jihad. Ah, niwe twajyaga duhamagara akaza akadufatira, niwe watweditingiraga. Akoresheje telefone? Aha. None iyi saha tugeze n'ubundi dushima ko twazamukanye nawe, nawe akanya niwe ufite ka muntu udufatira video akatweditingira utu tuntu twose ubona hano uba watonkoreye kabisa, aho ubwo hose nkamushimira tu. Okay, ni ukuvuga ngo watangiye udafite n'ubushobozi bwo kuba wakifagurira telefone yo gukoresha, ukazajya utira telefone? Ya, niko bimeze. Ah, ndumva ushobora kuba warabikundaga cyane. Ya, ni ibintu nakunda kundi kuva kera nyine. Byatangiye nka ryari? Watangiye kwiyumvamo gukina comedy ryari? Ya, urabona buno mfite imyaka 18. 18. Natangiye kwiyumvamo impano ya comedy mfite nk'imyaka zigera muri 11. 11? Ku myaka 11 wumvaga wakina comedy? Ya, numvaga nakina comedy, numva ari ibintu bindimo nyine. Ya, sinumva ari ibintu byanjye kabisa, ariko nyine ubushobozi bukaba buke nyine. Ikibazo cy'ubushobozi. Ruga, uyu munsi wa none dufite urubyiruko hano mu gihugu cyacu rutekereza ibintu byo kwiteza imbere cyangwa se gukoresha mu mutwe, ariko bakagira ikintu cyo kwitinya. Ya, bo barahari cyane. None ni nk'ikihe kintu wabwira urubyiruko rudukurikiye mu gihugu cyacu? Ni nk'iyo nama warubwira? Ya, umuntu wese wiyumvamo ko afite impano yo gukora ikintu runaka, haba comedy, haba ubukinnyi bwa filime, haba ubuhanzi, ikintu nababwira gusa nyine, abo benshi urabona ko nyine bakabura ubushobozi, ikintu nababwira nyine tu shaka ukuntu nyine tu biyaranja, baranje nyine tu byibura ntabwo umuntu yaza kugufasha adafite nyine, atabona ikintu nyine tu wahereyeho. Yeah, niba abona rero nta bushobozi buhari, nawe yarabona ko nanjye natangiye nta kintu mfite, ibintu byose ari danger. Ruga, ndabibona. Ndabibona ndebeye nka comedy hano mwahereyeho ngo comedy y'inama. Inama y'aba midugudu. Ya inama ngo y'abamidugudu. Bo, ndabona ikigaragara ishusho ryari ritameze neza nk'iry'ubu ngubu, ariko Ruga, mbere na mbere kamanzi nagufelicita. None reka tukubaze akabazo gatoya: ese muri ibi bintu byo gukina comedy kuri YouTube, ni izihe mbogamizi muhura nazo? Sha, imbogamizi zirahari kabisa. Ni nk'izihe mbogamizi? Ko reka nkubwire, urumva, isi nawe ibaze kujya nyine ukora video yakuvunye, ukaba wahamagaye umukameramani, wamumanuje, sibyo? Yego. Kaza gushutingira comedy abakinnyi kugira bagere kuri set byavunye byatari. Umukinnyi wamuhamagaye ati: "Gutya hari deal ndimo, nibereye Gisenyi mu mugi, makatike ka moto," kabura kamukubise kugira kugereho. Rero video ukaza mukayishutinga byabavunye, ibyo kurya byo ntaba wabara, sibyo? Video yaje gushutingwa, wishyuye umweditinze, areditinze, arangije kweditinga video, wauploadinze kuri YouTube, wallahi. Dore kweli ukabona man na zibyo nta n'30,000 igize, video yakuvunye cyane. Okay. Na comedy ntabwo ari ikintu kigoranye cyane ra? Kuba kigoranye yo kiragoranye byatari. Turabona niba ngo kiragoranye, kigoranye mu bintu byinshi cyane, mu mikinire, kugira uzatumizeho umukinnyi aze, urumva? Rero kigoranye kwishyura kameramani weditinze video, usugira video igirara kuri YouTube, ni ibintu bisiba bigoranye byataye. Ese Ruga, abantu benshi badukurikiye bashobora kwibaza bakavuga ati: "Se Ruga?" Ese we kubizi hari umwana uvuka nkahita yuzura ingobyi? Siko numva bavuga, nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi. Rero ugomba gukora ko impamvu mama ikubwira uko natangiye meza, aka kanya siko mpagaze. Ni iki kigaragaza ko urwego watangiriyeho rwagiye rwisumbura umunsi ku munsi? Wabimenye se YouTube channel yanjye? YouTube channel. Ehe. Wigeze uyisuye ese? Umuntu wese ushaka kumenya ya resitora yahita abibona kabisa. Okay, hano ndabona mumaze kwa uploadinga video imazeyo amasaha makeya, kandi ndikubona bikorerwa neza. Ese Ruga, ni iki kikumotiva mu gukora comedy? Kimotiva mu buryo nkoramo. Uburyo ukoramo? Ukora mu buhe buryo? Abantu badukurikiye bashobora kutamenya se akora mu buhe buryo, ni ubuhe buryo ukoramo comedy zawe? So nyine wowe urabona muri comedy harimo filime nyine zigiye zitandukanye, ku buryo z'uburyo nyine filime za comedy nyine. Style zawe. Nk'uko wumva mu buhanzi habamo trap, habamo drill, habamo afrobeat. Nk'uko ubyumva nyine, nko muri comedy urabona urugero filime nsaba akinamo siyo Nyakisa akoramo, iyo Nyakisa akoramo siyo bari aba Papa Sava ba Seburikoko bakoramo nyine, kandi byose nyine tubiza byitiriwe comedy. N'abantu dayiri na ziriya zabamenya, nazo ni comedy. Ni comedy. Nazo ni comedy kuko ibyiganjemo nyine ni ibiganiro bisekeje. Ruga, bo ufite style yawe. Ese style yawe yaje ite muri wowe? Urabona kera nyine tu nk'ikigana cyangwa nkunda kora video za Nyakiso nyine, cyangwa nkunda kora video za Nyakiso nyine tu nzikunda byataye. Ko nyine nayivuga ati ariko si nyine, nibwo nyine nahise nange igitekerezo mvuga ati nyine ko Nyakiso akora ibintu bimeze cyane mureba cyane, ntawagerageza ngo ndebe niba nakora ibintu bimeze nk'ibyo nyine. Ruga, ku bintu byo kwa uploadinga video wabyibanzeho cyane, ni izihe mbogamizi muhura nazo? Ihorere wa muhungu we kabisa, wa uzi ko ujya wauploadinga video, sibyo? Usanga imaze igihe kingana n'amasaha 5, usanga nta n'2000 birayireba. Ruga, ni iki wifuza ku bantu badukurikiye? Nizere ko dusa n'abasoje. Turi gusoza. Naharushye, sibyo? Aha ikintu nifuza ku bantu badukurikiye, uwo muntu udukurikiye, ikintu nawusaba ni uko wakora ibintu bigera muri bitatu kuri izi channel eshatu ngiye kukubwira, oya na kine: kanda subscribe, like ndetse na comment ku kintu ukora kitagenze neza, na share. Niba wakunze, ugasharinge ku nshuti zawe. Byiza cyane. Mfasha no kuba bajya bareba video bagakanda subscribe, like, share, ibitagenze neza ukabiteraho comment kugira umuntu aze kwibana azabikosora ubutaha. Ese Ruga, hari abantu benshi uheza igitekerezo ku bintu bitagenze neza, ukabona barabyakiriye ukuntu nabi, se we bimeze bite? Ye, ntabwo muzakira, ntabwo njye mbikunda, kuko nyine ubu nkosoye nkavuga ati: "Wana utanzabikosora kabisa." Ruga, iyi gahunda yo gushaka impano nshya mu rubyiruko, nk'ayo nk'umusitari wabyakiriye ute? Fabro, utansereza, ntawe ndi umusitari man, ntawe ndi umusitari. Ntabwo wari waba umusitari, ariko Ntawe niyo umusitari. gahunda. Niyo gahunda, ariko nyine ukuntu nayumvisha numva ari nziza. Nanjye gusa ndayishigikiye, nuko ntacyo ndahiro, nanjye nagira icyo nshiraho, ariko ntaribi rwose. Iyo gahunda ngo myikore neza, urebe ko byazafasha abantu benshi kugaragaza impano zabo, kuzimenyekanisha, zigatuma n'abantu benshi bitinyuka. Gusa ikintu nababwira n'abagifite izo mpano nyine bashaka kuzizamura, nyine mwashaka Mr K akagira icyo abafasha kabisa. Numva ari neza. Reka dusabe abantu badukurikiye, jya kuri Ruga Comedy, ukande subscribe ku muntu utari wayikanda, ndetse ukande na like. Nubona comedy ze ari gukina, nyaboneka ntumuseke. Ibyo utari bukunde ntumuseke, ahubwo umwandikire muri comment, umwandikire umubwire ati: "Ruga, please kosora aka kantu," cyangwa se "Kano kantu komereza kuri dushapo." Ikindi, kuri Kamuze TV ukande like na subscribe kugira ngo muzajye mubona video zacu zindi zikurikiye biboroheye. Ha, akandi kantu gato nasaba abantu bacu, ya urabona nanjye mwena ngora ahantu hatandukanye, hari indi movie turi kubategurira. Bayitege kabisa, ya izasohokera kuri channel ya IDTV Rwanda. Coming soon nazo ziri kuri Gashoka TV Show, naho nibagereho bari ukuntu byifashe, naho muzagereho mudutereho comment, bitagenze neza tuzabikosora muri movie y'ubutaha. So umuntu arabashimiye kabisa kuba mukurikirana umuntu, nawe ndagushimiye kabisa kuba wampaye time yawe. Sawa sawa, Kamuzi. Please kanda subscribe. Umva, njye yari Kamuzinzi cyangwa se Mr KC, Kamuzinzi Chris. Uwo mutumirwa wacu yitwa Ruga Comedy. Aha akaba ari umusitari mushya uri kuzamuka ukina comedy. Iyi ni igikorwa turimo cyo hano kuri Kamuzi TV, ni igikorwa turimo cyo gushaka impano nshya mu rubyiruko. Hari urubyiruko ruba rukiri hasi rudafite ubushobozi bwo kuba bwagaragaza impano yarwo muri muzika, muri comedy cyangwa se mu mateyato. Icyo ni cyo gikorwa turimo. Uramutse udushyigikiye, wafasha gusharinga cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp, ariyo kuri YouTube Kamuzi TV hariho nimero ya WhatsApp. Ikindi, ugatanga n'igitekerezo. Murakoze. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha, ngomwe mudukurikirane kabisa. Thank you, we love you so much. Yeah.